hari umutoza kera yatubwiraga ngo iyo umupira wanze ngo biba bigoye cyane ngo ngo afazare umukopine ya kwanga Yeah, it's in the team 0. Nkuko bivuze ni intsinzi ya mbere kuri journée ya gatanu. Ntabwo ko ari byiza bikomeje uko ya byiza ariko nyakubyira umukino ko nkuko championnat tumaze kuyibona ntabwo ari championnat yoroshye. Bire dusibye umukino umwe amaze kugaragaramo ibitego bine bitatu cyane imikino ibiri ariko izindi usanga no bibiri kimwe zero niyo resulta ikindi mu mikinire nuko urebe premier mi-temps uko twahagaragara nabi ku buryo babonaga umwanya wo gukina ko uyu muntu amaze kubona gufunga umupira agarwe kumufata ariko muri deuxième mi-temps nagerageje guhindura ndebe ukuntu twababuza gukina niho nahise mbona ko twagerageje gukina ibyo tudushaka nibaza ko tugomba gukomeza tukajya football ko kuba witegura na adversaire bayitegura gisa tukagenda tureba ukuntu positionnement ufite ballon udafite ballon ukuntu twagenda tuzamerera cyane nibaza ko ari amakosa ngomba kwamerera cyane ariko urebye muri rusange icyo navuga ni uko twari dufite pression nyinshi cyane kuko nabyo byayitera kuko umaze 4 jours utarabona utaratsinda nabyo bizanamo igihunga bikazanamo gutakaza confiance nibaza ko ari ibyo nabyo bishaka ku nta kintu ushaka kunegrija bituma nabyo utabona kwa guhagara neza buri muntu ukabona ameze nk'uriyo ari distrait nibaza ko kuba tubonye inota rimwe biratuma tureba ukuntu dushaka ayandi manota biragabanyaho pression ariko nuko ni football n'uyu munsi n'aya masaha byabyanditse ko tubona amanota 3 mutoza ni umukino wa mbere mutsinze mu mikino 5 abakinnyi mu kibuga bari kureponda neza bari kubahiriza consigne bo babahaye nubwo nta ntsinzi nabonaga ya kuko urebye nk'umukino twasize bushize nakubwira n'uwo wa hafi buriya yo mu gutsinda umukino habaho ibintu byinshi abaho gushaka gushakisha amahirwe ukayabona ugahita uyakoresha neza ugatsinda nk'umukino w'ubushize twabuze amahirwe kuko ni ekipe Etincelle twarayatatse dushe ibitego nibaza ko iyo ukinye n'ikipe muri minota 90 ikabona koni imwe nibaza ko uba wabaye warangije action zawe wayatatse warangije amataki yawe ukira muri hafi yawe ariko ntabwo byakunze ikindi navuga match yindi twakina na Bugesera wabonye ko nayo twagize 2-2 ariko urebye muri jeu offensivement kubyaza amahirwe okazi ubonye ko na penalty twayibonye turayibusha urumva ko ntabwo wabigendera ni football hari igihe hari umutoza kera yatubwiraga ngo iyo umupira wanze ngo biba bigoye cyane ngo afazare umukopine ya kwanga kuko ubuzi ukuntu muhendahenda ukamujyana muri restaurant akagiraho agakunda ariko iyo umupira wensize hari igihe ukuvanamo n'ukuboko ukavunika neza urumva ko ni reality ya football ari iyo ubona urashakisha ariko bikanga ariko iyo igitego gishatse kwinjirayo ari victoire urayibona ariko ntabwo bikubuza gukora planification yawe organisation yawe mu mukino ugushakisha ayo mahirwe ugashakisha a la fin iyo warangije washakije nk'uko umukino wa Etincelle twawukinye ntabwo naregeseye ko nabonye ko buri muntu yakoze ibishoboka nuko byanze gusa niyo football niyo mpamvu tuyikunda ku birebana na pression uravuga ngo pression yaba ari abakinnyi kubera ko intsinzi zitabonekaga no ku ruhande rwanyu birumvikana nk'abatoza hari n'ibimaze iminsi bivugwa ko hari ukuntu abayobozi bashobora kuba baratangiye gutekereza ku bindi bishobora kuba
igihe byaramuka kwanga kuri resulta bivuge neza gusimbuza gusimbuza havuga kasa ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uranze ubwe kuri icyo bundi tubyire no kubirebana n'imibanire yawe na n'ubuyobozi hari cyo bigeze wenda ba bavuga ko icyo kintu wenda ngo babikubabwire na staff juste navuga kuri icyo cyo kusimbura cyangwa mvuge ku byose nta kibazo hari ibindi mbaje n'iki uko ukomunikana n'abanire komite na nama ega ubundi usibye desintere muzi uko muri hano mwese ha muri abanyamakuru muri benshi cyane uko muvugana muri plus de vent ayo makuru mugenda muvuga muri radio natwe dufite abaza bakatubyira mushaka kugenda ku reka dutangire twikerike sinzi guterme mujya mukoresha mukavuga uko ariko imibanire yange na komite ni kontra ni muza yangu ni byabindi bya kera turagenda tukica nawe naba fite resistance nziza turicara tukagutya kontra sabiki a b c d ari kigenda undi ngwino kuko ibyo nibaza ko ari ibintu ni nabantu kuko nibizashira mu mpira w'amaguru kuko nibyo babahembera umuntu ashaka gutekereza akagenda akavuga ngo ariko giye nta kibazo na kimwe mfite na komite yanjye ndiyo ndakora akazi ibindi nibaza ko ari amagambo n'amagambo nk'uko mujya mubivuga ngo mugomba kwanza murabivuga kugira nabo babanze bakanguke ariko nuko niba mushaka mubaka nibaza ko atabari AS Kigali ya mbere yabifite aya manota itarabona resulta muri jumwe dutsinze umukino umwe turanganyije watuma ngo uvuga ngo utangiye gukora uko ekipe irubakwa ntabwo nimuzajye mugenda kure ekipe ntabwo ndi mu majisienza ngo tugomba kuhita tubona resulta kiretse jyewe narababwiye ekipe igomba kuba ifite sisteme yayo barayikora kandi bayikora mu mikino tukagenda dukora tugenda dukorisha kugeza aho hahandi ugeze muri bya bindi wifuza ariko resulta niba dushaka resulta hari igihe ibindi urashobora kwishaka ariko udafite yaje yawe ni kwa kundi uzabona amakipe muri shampiyona mutangira iyo mudafite plan de jeu yanyu uzabona na consistance murashobora gukina imikino ibiri ariko arafi ukabona ya ekipe iragiye kubera iki mufite style yanyu peut-être iri direct ibisaba gukina gutya ariko ugasanga na consistance mu mitsindire ariko buriya biba biterwa n'ukuntu mwebwe mubibona ko ari cyo gihe cyo kunsimbuza cyangwa se ubuyobozi muri wo murabuka murabubwira bunsimbuze sa gihe nabyo nzi ariko nzi ko ubuyobozi wanyu nta kibazo na kimwe fitanye nabo nakasa nk'uko wabivuze nakasa afite kontra yiwe hariya nayo babisomye babibwira ubya ko afite undi mwaka urumva ko bisaba ni procedure ibintu byose ariko niba mubishaka mwebe ko wansimbuza usaba coach muri AS Kigali iyo urebye muri Axis Central ubona abakinnyi ufite ari bake na ubona n'umuntu ushobora kuzabagonga ariko muri match amikombere ya champion twabonye ukoresha akarere Hassan ariko nitumubona wenda kuri field match ikibazo afite ni iki ko yari umuntu wenda kuzagufasha muri oui kuko urebye nkuko ubivuze ni match ya shock wa ya tuwe premier temps twa twakinye kwa gatatu dukinye kwa gatandatu nta 72 zirimo urumva ko nabyo kandi twakinye match urazi ku champion yawe hano sigaye kumwe twakinye match ikomeye cyane niyo nabona ko abonye ko 15 minutes za zatumye karera kuri defense n'ibyo dufite bake ariko hari ikibazo cya Kiyovu nibaza ko ejo niba bavuze ko babona n'abagabo cyane ariko ubundi ni karere azaza cyangwa imunsi tukamukinisha merci beaucoup batekaje imaci nk'iyi twatangiye nk'aho turi hejuru yabo tubarusha tuyinjiye mu mukino mbere yabo tubona uburyo ko twabatsinda bakinnyi bacu baza kugira ikibazo cya communication tuba umupira bahita baprofita contre attaque batsinda igitego basanga bigira icyizere ntabwo twakitse neza ariko mitambere twakinye neza deuxième mi-temps ntabwo twakinye neza nk'uko twabishakaga kocha ni scenario isa neza no kuri match ya Gasogi twavuga ko mu gice cya kabiri marine iri kuburiki no biriya bibaho cyane kuko ntabwo wabigereranya kuri match zitandukanye kuko twakinye n'ikipe ifite abakinnyi bafite experience kuruta match ya Gasogi kuko Gasogi n'ikipe bajene ko wowe ntibashaka no gukina bakinaga bakinira block bar bagira amahirwe batsinda igitego ariko AS Kigali n'ikipe ifite abakinnyi bafite experience bamaze igihe mu mpira w'amaguru. Yeah.
Icyo nshatse kuvuga mu gice cya mbere muri domena equipe mu gice cya kabiri mu kagaruka musa nkaho mwasubira inyuma niki kiri kubura mu gice cya kabiri mwa mwatanze mu gice cya mbere byinshi wenda bigatuma mu gice cya kabiri mwa mwananiwe so gusubira inyuma kenshi ko nimba kurikira umukino wabonaga ko AS Kigali nabo muri mitambere batangiye bari hasi batsinze igitego batabigira confiance rero kugira ngo tutangira kwiorganiza kugira ngo turebe ko tubanabishyura ariko biranga akocho tsinzwe na APR tsinzwe na AS Kigali mu kibuga tukavuga hataniye ikombe na yombi wenda nubwo nandi isizo zitandukanye bivuze iki gutsimba kabiri kugiranye n'amakipe makuru bo na makipe akomeye biratubaje kwa tuzitsinzwe izi match ko natwe twitegura dushaka gutsinda ariko nta kundi kuko na makipe twubaha yatsinda makipe yari yose muri championnat y'u Rwanda ikingenzi so gutekereza cyane kuri defaite tugomba kureba ibiri imbere ko dufite match ya Bugesera kwa kabiri tugomba gutegura natwe twatwakiniye mu rugo tugomba kuyitsinda byanga byakunda natwe kugira ngo bakiturushe kugira confiance tunategura match ziri imbere birebana na fixture ya championnat bivuga gukina hagati mu cyumweru weekend ku ruhande rw'abatoza abwo iri kunaniza makipe yanyu coach ibyo ngibyo dufite ijambo mu babitegura nago twakagombye kubitegura kuko iyo utegura gutya championnat kenshi nago utekereza ku bactere nta nantu nzi bakina championnat imeze gutya usibye mu Rwanda ariko nkuko abayobozi bacu babyemera kubera kubyemera kuko ntago ari abatekinisi ariko abatekinisi biratuvuna cyane ushobora kugira amahirwe ukazitsinda ariko kenshi imvune ziba nyinshi cyane kuko biravunanye cyane gukina championnat gutyo kuri twese ya mwite ushagira amahirwe ugatsinda ariko nubwo ubutsinzwe cyangwa udatsinze biravunanye cyane gutegura gukina championnat gutyo izi umunsi wa gatanu duhishure isura ya championnat urabona imeze gute umwaka wa 2019 2020 amakipe yose ubona ko yiteguye cyane cyane muri match zibanza za championnat kuko ntibabasha gutakaza ni byiza ko hari ishyaka ku makipe yose ni byiza biratanga ishusho nziza gusa wenda bikomeje gutya kugeza muri fase retour byiza cyane. Makoze namba.